Sio akaba nkuko ibinyamakuru bijyaje bibivuga ngo yarazize kuba taravugaga rumwe na papa cyangwa se ari byo atumvikanagaho na papa mu minota rero mikeya nubwo iminota yanshiranye reka ngerageze guhamagara uyu musasaredoti Padiri Rushigashiki Jean Pierre Musasaridoti wa Arkidiyosezi ya Kigali Padiri mukuru wa Paruwasi ya Shyorongi ndebe niba ndamubona ku mugati gisa niba ndamubonye Padiri muraho Yego Padiri Rushigashiki Jean Pierre uri Padiri mukuru wa Paruwasi ya Shyorongi muri Arkidiyosezi ya Kigali dukunze kubahamagara kenshi tubiyambaza tubahaye ikaze mu biganiro bya Pacis TV Yego murakoze cyane. Guhera kuri uyu wa gatanu hari amakuru yagiye acicikana irya no ino ko Musenyeri Carlo Maria Vigano we mu gihugu cya Butaliyani yaciwe muri kiliziya cyo bita excommunication. Padiri byagenze bite kugira ngo iyi nkuru igere aha ngaha? Buriya iyo batanze icyo bita excommunication ni ukuvuga ko ubuvuye mu rusange rwa kiliziya niko umuntu yabyita yego n'ubumwe twese tugirana nayo kubera ibyaha bikomeye umuntu aba yarakoze ibyaha bishobora kuba ari indirimbo ngeri nyinshi ariko nk'ubu nguko nabisomye nabonye barakoze icyo bita excommunication la tese intentie ni ukuvuga ngo icyo gihe nabahawe iteganywa n'amategeko ya kiliziya kiba bivuga yuko icyo yakoze ndetse n'icyo gihano bamuhaye gihita kijya mu bikorwa ako kanya yego nicyo bivuga excommunication la tese intentie kandi uko nabisomye nabonye ko ibyo yakoze ari uko adashaka kuba hamwe na papa ubundi umwepiskopi wese agomba kugirana ubumwe na papa niko tubivuga ndetse akaba ataremeraga n'imyanzuro yose inama nkuru ya Vatikani ya kabiri none se padi byagenze gute ko tubona uyu musenyeri Carlo Maria Vigano yarabaye intumwa ya papa muri Amerika yabaye intumwa ya papa yashinzwe ibikorwa byinshi byagenze bite kugira ngo agere kuri uru rwego ibyo ngibyo byo bisinyi ubwite wabyisobanura cyangwa ntabwo nzi ko buryo umuntu wese ashobora gucumura umuntu wese ashobora gukora ibyaha atashyizemo gushishoza no kumvira kiliziya umuntu wese ashobora gucumura cyangwa umuteye sinakimenya njyewe gusa icyo tubona ni uko ibyo yakoze noneho agahabwa n'ibihano bihabwa biteganywa n'amategeko wenda tuzabigarukaho ariko dufashe gushira amatsiko iyo habaye umukoze icyaha n'ubundi tubwirwa ko umuntu ababarirwa ese yisubiyeho yababarirwa cyane rwose n'ubundi buri gihe iyo baguhaye excommunication hirya baba banakubwira ngo kora ibishoboka byose uhinduke kuko kiliziya nta muntu iba ishaka gutakaza ubundi nta muntu ushaka gutakaza ni igihano uhabwa kugira ngo witekerezeho hanyuma ufate umwanzuro ugaruke mu nzira nziza padi iminota iri kunshona ariko reka mbaze aka kabazo ka nyuma yego ubundi bavuga ko umusasaridoti umwepiskopi ari umwana wa kiliziya yarayiyeguriye ubuzima bwe bwose none ko baba bamuhaye iki gihano kigomba guhita gishyirwa mu bikorwa ka kamwanya nduzi n'ingingo z'amategeko hano muri droit canonique zibivuga hajya he abo wande ntabwo mu by'ukuri baba bavuze ngo tuguciye iteka ahubwo baba bakubwiye ngo wewe ikigaragara ni uko wikura mu bumwe bwa kiliziya icyo twakwita communion yego umusabano n'abandi yego n'ubundi ukomeza gufatwa nk'umwana wa kiliziya ariko bigatangazwa ko wivana wowe ubwawe mu bashyikirano n'umubano n'abandi oya ndabaza iki ngiki ajya hehe ava mu rugo rw'abepiskopi ajya kwikodeshereza naho ngaho nshaka kugaruka kiliziya imugenera uko aho azaba n'uko azabaho byanze bikunze hagena ntabwo wenda nakurikiye ngo ndebe we ibyo aho azajya ariko ibyo aribyo byose bagena uko uzabaho
naho zaba barahagena ariko kenshi wabagukuriyeho ibyo gutanga amasakramentu muri cyo gihe bivuyeho harimo no harimo no gusoma misa gese byaguhuzaga n'abakristo kugira ngo utabayobye nundi ikiba cyatunye baguha iyo excommunication nuko ubusa nturi kuyoba wabayobye nako wayobye n'abandi yego ese hano nk'ikinyamakuru Vatican News cyanditse ngo excommunication rate sententiae noneho kwatemera ubuyobozi bwa papa n'inama nkuru ya Kiliziya kabira Vatikani naba papa bose cyangwa ni papa Francisco wenyine kuko nabibonye nabonye abapapa bose banyuma ya Vatikani ya kabiri asa n'utabemera na Vatikani ya kabiri nayo ubwayo n'inyanzuro yayo inama nkuru ya Kiliziya nayo yasaga n'utayemera ibyo rero bigatuma umwanzuro ufatwa kugira ngo najya ahantu atuje nta bindi bintu ari gukora atekereze kandi Kiliziya yifuza yuko agaruka mu nzira nziza padi turabashimiye ndabizi uri mu mwiherero ariko murakoze kubw'iminota mike yamuduhaye turabashimiye cyane murakoze namwe.